Munyemerere dusubize n'uyu muntu yarambaje ngo: "Se ni gute wakora watermark ku ifoto wakoreye muri Gemini?" Ubusanzwe wakora ifoto muri Gemini, hazaho aka watermark nk'aka ngaka kugira ngo akure, ugasanga byabaye ingorane, ugasanga iyo wauploadinze ifoto yawe kuri social media bahita bamenya ahantu wayikoreye. Muri iyi video ngiye kwereka uburyo wajya ukura watermark ku mafoto wakoreye kuri Gemini. Gusa si kuri Gemini honyine, n'ayandi mafoto aba ariho watermark, ndakwereka n'uburyo wayakuraho. Tujye tujya mu bintu byinshi, reka nkwereke uburyo bikorwamo. Ariko nyabura mbere kugira ngo dukomeze, liking iyi video, ufone muri telefone mwe, ufite ikindi kintu ushaka kumenya cyangwa inyunganizi, ubisiga wajya muri comment, ndahita nkusubiza. Kugira ngo ubikorere, nta kintu uzakora, uzafungura Google Play Store cyangwa App Store bitewe na telefone yawe. Dore ngo uzayifungura. Ukimara kuyifunguza, tuza muri search hano munsi. Ukimara kuza muri search hano munsi, tuza muri search hano hejuru. Ukimara kuza muri search hano hejuru, nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo Snapseed. Uzabyandika nguku nguku. Ukimara kubyandika nguku, uzahita ukora search gakeya, utegereze. Ukimara gutegereza, uzahita ujya kuri tab imeze uku nguku. Wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita wesitara application ya mbere iyi ngiyi ishyizeho uduflèche. Uzabanza uyesite muri telefone yawe. Ukimara kujya kuri telefone, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri open, uyifungure. Ukimara kuyifunguza, uzafunguka imeze uku nguku. Wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ko guteranya aka ngaka kashyizeho uduflèche kano uri kukabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita uhitamo ifoto ushaka gukuraho watermark. Nk'urugero, reka dufatire kuri iyi ngiyi, uzahita uyikoraho nguku nguku. Ukimara kuyikora, uzahita ukora kuri kano kantu ka done kano uri kukabona, uzakoraho. Ukimara gukora, ifoto izahita izamo nguku nguku nk'uko uri kuyibona ku ifoto yacu. Urabona ko hariho watermark ya Gemini. Rero kugira ngo uyikureho, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora ndetse tools hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora ndetse healing hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri ka kantu ushaka gukura ku ifoto yawe. Nk'urugero, tuzahita dukora kuri ka karogo kacu n'urutoki, uzahita ukozaho nguku nguku. Ukimara gukora nguku nguku, urabona ko watermark ihise iva ku ifoto yacu. Urabona ko ka karogo ka Gemini kahise kavaho nguku nguku. Rero ushaka guhita uyishyira muri telefone, nta kintu uhita ukora kuri kano kantu kavi nguku nguku, ukahita ukora ndetse export hano uri kuhabona, ukoraho nguku nguku. Ukimara gukora, uhita ukora ndetse export nanone hano uri kuhabona, ukoraho. Ukimara gukora, ifoto yahita ijya muri telefone yawe yavuyeho watermark. Gusa iyi application ntabwo ikora bino bintu byonyine, yeditinga n'amafoto neza 5 kuri 5. Nimubishime ko nayigarukaho, nzahita mberekana uburyo wakora amafoto meza agiye atandukanye ukoresheje iyi application. Kano kantu niba kagufashije, bimbwira muri comment. Ikindi kandi, ukeneye kwamamaza, wanyandikira tukabikurikirana. Ikindi kandi, ntibagirwe no kufollowinga.